Reka twongere tubasuhuze mwese abakunzi ba Rwanda Burundi TV. Twifuriza n'ibihe byiza ku bantu bose bakunda kudukurikira. Nk'ibisanzwe murasuzwa na Damascene, turi kumwe na Geopolitical Analyst Kofi. Kofi, umeze neza? Ya, meze neza, urabona ko turi muri weekend, tumeze neza nta kibazo. N'abandi bari hirya n'ino badukurikira, namwe weekend muyinjoyinge. Ndetse tunasatira ibirori byo gusoza umwaka, twizere ko muri amahoro aho muri hose. Kofi, weekend yawe imeze gute? Mbo weekend yanjye bari ibisanzwe, mba mbona isa n'indi minsi yose, kuko ibirori abantu bajyamo njye sinjya mbijyamo, yaba ibyo gusenga, yaba ibindi bigiye bitandukanye. Donc mba mbona bitanyeteresa niba. Na Friday ntabwo ikwenteresa. Ko ubona ko hano i Kigali abantu benshi nyine na Friday ibintu biba byahindutse buri buke yari samedi nta kazi bari bujye mowe ntago mbongeye kubera ko hari ibintu byinshi abantu biyenteresamo ntajya njyamo ibyo bintu byose umbwiye hari abantu baba bari kugana geopolitique hari n'ahamwe hari abo bari kurepeta abandi bari kuvuga ibyo bazakora ejo abandi bari gutegura amakwe bari mu nama zigiye zitandukanye abandi nyine bari mu mapati bari mu za club bari mu biki nta hantu hamwe babagana geopolitique cyangwa panafricanisme wabona so rero mba numva ibyo bintu kuri njye bari icyuka byose uyu munsi uranyemera tuganire kuri Congo n'ahandi wenda tubonye hari izindi actualite dushobora kujya n'ahandi ariko ndashaka ko twibanda cyane hano mu karere ejo bundi nabonye ingabo zanyu z'abarundi zirimo zirava imwe zimwe zagiye muri EAC za ngabo zagaragaye zo muri EAC zirimo zirava muri Congo nkurikije umubano u Burundi bufitanye na Congo nkurikije ibintu M23 itangaza nawe ngendeye ku kuntu udefinisa iriya ntambara ya Congo ugashyiramo n'impamvu abarundi ari ngombwa ko barwanira ntambara kuko izira ngabo zaragiye mborega ingabo zishobora kugenda ariko tukazana izindi ni ukuvuga ngo mu gihe cyose ubona Congo itaratungana abarundi bazaba bakenewe Evariste na Kisekedi ni abantu b'inshuti cyane kandi ubundi FARDC na n'igisike cy'u Burundi basa nkaho babihuje ubundi urebye kuko hari amasezerano basinyanye y'ubufatanye yo gutabarana iyo hari amasezerano afitanye hari ko ubundi hari muri Congo hari ingabo ziriyo ku bw'amasezerano y'ibihugu byombi hari n'ingabo ziriyo ku buryo bwa yase so ndakubaza ziraza yase zaragiye koko cyangwa ni ibintu mweretse media ndero no murahindura ni uvuga ngo bari abana b'abarundi baba bari hariya muri zira posiyo zigiye zitandukanye babaye bamaze igihe bagomba kujya gusuhuza imiryango yabo rero hashobora kuba rotasiyo akaza abandi ndongo wowe wumva ko u Burundi buzahora muri Congo mu gihe ibibazo bitarakemuka ahubwo noneho ubu ngubu ku muntu nkanjye ureba uko intambara ya Congo imeze dukeneye abasirikare b'abarundi bagera nk'ibihumbi 80 kugira ngo babashe gufasha FARDC muri zino ntambara baracyakeneye benshi cyane rero ntago abarundi bazava muri Congo ntishoboka mu gatondo hari ibintu by'icyuka nigeze kubona kuri X X nyine no rwarubwa nyine rwose rwitwa Twitter hari umuntu wakoresheje amatora atondeka abakandida aho mero ba bantu twita reka nayo niyo mu nyine buze ngo ni icyuka ko nta matora nyine na institution afite nta hantu yanditse bari abantu bihaye akazi nyine ko gukora kuko kumena sa Kisekedi muri ntambara si tuzi nimba barangaje cyane aho mperuka Faci yari afite 20% Katumbi yari afite 74 Fayuri yari afite 3 Mukwege nayo afite 3 Fayuri ngo niyo rufite menshi se Faci yagize 20% Katumbi yagira 78 Fayuri yari afite 3 na Mukwege yari afite 3 kuri ibyo bintu comment yawe ni iyihe mbo kuri Twitter ndabizi ko abo twita rekanaye ni abantu baje muri dimension ya propaganda y'intambara ariko kwa ko ari abantu baje bari from nowhere bataye basanzwe bazi FARDC n'iki M23 n'iki leta ya Congo n'iki Kisekedi yaje ate batari basanzwe babizi ndetse bakaba bazi n'umuntu ufashe M23 ariko bakamwirengagiza
kubera nyine izo propaganda zabo donc akahita yiroha muri ibyo bintu abo ngabo rero n'ubusanga bakoresheje ngo amatora kuri Twitter ariko ngiye bundi Twitter sina nayikoresha nuko mba nabibonye ahantu bicaracara ku mbuga za WhatsApp abo ngabo rero uzajya usanga bashyikiye ntuza Katumbi ko nakubwiye ko Katumbi ni umukandida wa EAC uwo muntu yari yabyanditse mu cyekirimo so ibintu byinshi bikunda ko biri mu gifaransa nayo matora ari mu gifaransa se sibyo ko oya nge urimi rwose abantu ibintu birimo nkanakubeshye nkana translation nkashyira mu cyongereza kuko nicyo numva so urumva ko ari muri abantu nyine bashinzwe kumena sekiseke abantu bamena sekiseke do baba bari muri EAC ahubwo ari ibindi bintu amaze kubona kuri X iyo nda abantu benshi nyine yabimenyereye nka Twitter nyine yahinduriwe izina kuri X ubusanga abantu benshi bagaragara nkaho bari muri Kongo bari muri karagace dukurikije ibice biri kuberamo intambara iterambere ryaho bigaragara ko ntago abantu benshi barajya ku mbuga nkoranyambaga muri ibyo bintu biba biturutse hani Goma abantu bigomo barasobanutse nyine n'abanyamujyi aho gusa nk'umuce bigaragara nkaho abo bantu baturutse abantu koko hari intambara abatera komantere batera gute undi abo bantu n'abantu koko bakunda Kongo n'abantu bashaka balkanization cyane abantu bahawe akazi muri wowe bira bintu bibona gute uriye ki media yose iba yuzuye abantu ba supporting ayo movement wowe bibona gute mbo no kuvuga ngo abantu benshi bakora propaganda ya movement n'abantu bitwa rekanaye ro baba ari benshi cyane kuko nakugikora abantu be basanzwe bari mu rubuga rw'imikino bari mu makuru y'abahanzi bari muri comedy bari mu runana donc bari mu bintu byinshi bigiye bitandukanye none bakumva ngo wavutse intambara ya Kisekedi na M23 akandi ngo M23 ngo irwana abantu bavuga ikinyarwanda ukahita bavuga ati rero ubwo abanyarwanda bavuga ikinyarwanda n'ibiki byo nitwe tugomba gutsinda iyo ntambara bakahita bava mu bindi bintu byose barimo bakiroha muri ibyo bintu rero nibo buziye kuri Twitter bakoresha ngo ayo matora ngo Katumbi yatsinze ngo ibiki ngo Kisekedi ngo afite amatama manini ngo yanyaye mu gihuru ngo donc ibintu by'akavuyo rero aho bantu ntabwo bazi Kongo ngo ni iki ntabwo bazi n'ikibazo kiri muri Kongo ngo kimeze gite intambara nirangira ntuzamenya aho banyuze bazisubira muri korali muri comedy muri runana basubire muri byandi bahoze basa mu rugo rw'imikino basubire muri Man United na Chelsea ngo baguze abakinnyi ntabwo uzongera kubabona ariko ku muntu nkanje uzi Kongo ni iki fadese ni iki intambara igamije iki ni bande bayifasha Biden azamo gutema koraza mu gute ntago wambona kuri Twitter ngiye so nge gusa nyenye nyikoresha ko mba nkeneye ko urumva kujya mbere nibazo nkubaza mba nyene kumenya undi abaturage bavuga gute mbese uri amakuru ya asanzwe y'abanaliste undi abantu basanzwe babibona gutwo nyine bamikeri n'amambo X buranyenye koresha sometimes so mu kaganiro gashize nese kikubwira ko umuntu ari rekana atabaza ibintu bifu urakoresha amatora kuri Twitter ngo bimarike nanye nabanje kubwira ko ari icyuka ahubwo noneho dore Katumbi ikibazo afite ni kimwe n'ikibazo ya M23 ifite bafite aba propagandiste batari scientifique nk'ubu Katumbi abantu bamaze kubimenya ko ari umukandida w'Ubugande ashinzwe gutesha umutwe gusa Kisekedi we yamaze kwereka abaturage kwibazo byose abona muri Kongo bituruka Uganda. None Katumbi bigaragaye ko ari umukandida w'Uganda. Urumva umuntu atayisagwa mu mazi. Kisekedi. Donc ibyo mbiba biri kuri Twitter bitora Katumbi, bitora Katumbi nibyo bituma atazabona namaje. Kisekedi mu kwiyamamaza kwe. Akunda kuvuga Uganda cyane mu kwiyamamaza kwe. Ntago undi cyangwa ino ntama ntago yabiri ni fever ya Kisekedi kugira ngo agaragaze ko hari ibibazo biharagiye gukemura kuki ari cyo kintu yakunda gukoresha cyane ntago ndabona Kisekedi avuga ngo nzubaka imihanda nzakora ibiki bujya avuga ko azirukana abantu batesha umutwe Kongo ubu ngubu muri bino bihe urebe no ku rwego rw'isi hari intambara zo guharanira Sirivi nuvuga ngo Putin akavuga ati kugira ngo Biden atazasenya Uburusiya hari intambara ngomba kurwana muri Ukraine ngo yamaranire Siriv akaba yirimo donc ahantu hose uri kubona abantu bari kugenda barwanira Siriv Kongo rero nayo intambara irimo niyo guharanira Siriv kureba nimba amabuye yabo bayakonsolida ubu ngubu abaturage ba Kongo bategereje icyo kintu cyo kureba umutungo wa Kongo wabo wacu ntubu wa EAC umuntu waza yiroha muri ibyo bintu avuga ati njyewe niteguye kubakorera ibyo bintu ikintu cya mbere ugomba kugaragaza naho ibibazo bivu kuko nibyo abaturage bakeneye kumva muri bino bihe
hanyuma ibindi by'imihanda n'ibiki byose abari za ministeri zibishinzwe si wowe perezida si ngombwa kugenda uvuga imihanda ubundi abaturage barayibona Kisekedi yubatse amashuri 30,000 yubatse yasubije abana miliyoni 6 mu ishuri barabibona byose yubatse barabibona rero ubu ngubu ikintu ari kurwana cyo ni ukubereka ibintu mwifuza byo ko Kongo yasobanuka reka ari byo ninjiramo ninjiramo mberekana ko n'ikibazo ari Ubugande bari bateze ibyo bintu byose niyo mpamvu uzajya wumva yamaze abivuga cyane nibyo abaturage bakeneye kumva mu kiganiro gishize watubwiye ko ukeneye intambara y'aka karere kose kugira ngo gasobanuke kandi bitewe aba panafricaniste benshi bavuga ko ibyo bintu bidakenewe ahubwo hakabaye hakoreshwa ubundi buryo kugira ngo abantu bumvikane hadakoreshejwe uburyo bw'intambara mbega hatabayeho kumeneka kw'amaraso kubera iki wowe uhamya ko wowe kandi utarabizeye intambara nubwo irwanwa n'abasirikare mu kinyarwanda ajya avuga ngo aho inzozi zivuza irwana ibyatsi nibyo bihagwa cyane bivuze ngo izahitana abantu kubera iki nyine wowe ukeneye ko amaraso ameneka mu karere mbona kuvuga ngo ntago yafata muri context yuko amaraso agomba kumeneka ntago ariyo target yaba ari ntago ariyo yaba ari target ibyo bintu ahubwo ibibazo mvuga biri muri kano kare ntago ari ibibazo bya climate change wenda ngo izuba isigaye riva cyane imvura ikagabanuka ntago ari ibibazo byuko amakipe y'ibihugu atajya atsinda wenda ngo ajye mu gikombe cy'isi cy'ibyose ni ngiye mvuga ibibazo politique ni ukuvuga ngo abantu bigeze kuhaguruka bata ubuzima bwabo bagira bate baharanira ko havaho ingoma za cyami hakaza ingoma z'abarepubulika aho umuntu azajya afata amanda akamenya ko irangiye akava mu nzira iyo tuza kumenya ko tuzazana abantu none bazajya bamara imyaka 50 ku butegetsi ntabwo twari twirwa tujya gutanga ubuzima bwacu tuvanaho ingoma za cyami icyo nicyo kibazo gihari cyo ko abantu badashaka kuva ku butegetsi ikindi abantu bari bazi ko impunzi kugeza kanya nta mpunzi zabigihari none ibihugu byanze gucyura impunzi byanze kugana ama opposition byanze ko urubyiruko interne rugira ijambo byanze ko umuturage yishyira kiza ibihugu bikoreza diplomasi zihamye nk'izo tubona iburayi buri muntu aba aharanira guteza akavuyo donc hari ibazo politike bihari byananiye kubonega umuti rero iyo byanze ikintu kibikemura ni intambara ngo dukeneye intambara yongera kuduruvanza akare kose kugira ngo tubonereho dushyire abayobozi mu buryo buri democratic tuzane human rights tushyireho ibisika n'ibipolisi bikorera abaturage dushyireho diplomasi zitari zo gushwanisha ibihugu doko aka kare gakeneye amavugurura umuntu rero ufite urufunguzo rw'amavugurura ni umwitwa Kisekedi ko Kisekedi niwe wifuza ko aba intambara y'akarere kose kugira ngo agire ibintu bisobanuka apani ibintu biguma bibititi aho abantu babeshya abantu ngo ibihugu ngo byateye imbere ngo abantu bameze neza ngo iki byose kandi abantu bari gushira so rero twebwe ku giti cyanjye niyo mpamvu mbona ko akeneye intambara y'akarere kose none baba panafricaniste panafricanisme ni ideologie itagira institution itagira lobby itagira intego itagira iki n'ibiganiro ibyo ngibyo ntago bikemura ibibazo so none se ku giti cyawe even trois nkuko hari n'ibindi bintu abonye gusa n'aba propagandiste bake ntanu biragera bivuga ngo ngusenga igihugu tuzakite gute ngo republic kibu cyangwa iki Kongo ibaye balkanize iriya nord na sud kibu abo bantu bitwa ko barengana bakagumana nyine iyo leta nyine bakiyo cyangwa bakigenga nubwo itaba republic avuga ko bakigenga cyangwa bagashyiraho umu guverineri wabo leta ya Kongo leta ya Kinshasa ikabura access hari ahantu ibyo ntago byatanga amahoro muri kano karere kimwe mu bintu abarwanda fone b'abakongomani bibeshya ni umuntu bakemura ibibazo uwo ari we bamwibeshyaho bo bumva ko ngo umuntu abakemura ibibazo ngo ari umuntu wakwara mu mutwe ngo umutwe ukaza uvuga ngo tuje kubarwanirira kandi buriya bariya bahisemo abantu twita leader d'opinion aba abanyamurenge bagahitamo umuntu n'abandi bantu donc abarwanda fone bose bagahitamo abantu muri communauté zabo bakagenda ikinchasa bakabwaniza Kisekedi Kisekedi yabwira ngo simba ntago mbashaka mu maso yanjye ntibagende bitwaje imbunda bakagenda mu buryo buri pacifique bo rero ikibazo noneho iyo umuntu aje kubitwaza we yishakira amabuye ya Kongo mugira ngo uwo muntu we ashaka ko nibazo bikemuka none se nibikemuka ubutazahera kucya ateza akavuye ako ngira ngo urabizi neza ko mu ntambara abantu nta kintu basobanura
Nyine icyo nshaka kukubwira wowe wowe uwo mu Kongo mana ufite ibibazo wikumva ko umuntu wagukemura ibibazo ari umuntu waturuka hanze. Kuko hanze ngo mu Ventura n'abakongomani. Ah njye ariko ngiye ntukambwire ibintu nk'ibyo ko ngiyewe nzi ko mu Ventura atayo yihintwaro. Kana Biden ashaka kuba bahintwaro ariko niba Biden cyangwa Museveni cyangwa undi we yaravuze ati abantu bari kurengana kambaho ubufasha. Ahubwo umuntu urumba atari umuntu mwiza. Rero uwo Biden uri kuvuza gutyo. Iyo kiseke damwemera ibiganiro ntago vuga ngo babantu ngo bari gupfa ahubwo ati ngiye nyihera kuruta. Mbe ngiye. Nuno ni mara kugenda. Yabonye yakuruta uri muri ayimuha neza agira ashaka na diyama. Akabaragarutse avuga ati dura abantu uri muri abica ubwoko burengana yakubwira ngo ngure mu biganiro ati mpaniriya diyama. Ibyo byo bari gupfa byihorera. Noneho ibyo bibazo ntibizigera bikebuka ko akomwe mwumvishe ko ari umuntu uri kubarwanira kandi si cyashaka. We rero aguma byakiserera kugira ngo ntibikemuke ajya ahora asaba ibuye. Ubu ngubu asabe kuruta, ejo asabe diyama, ejo ubundi gasegereti, dongo ahore muri ayo. Kisekedi rero w'ikintu ashaka no kubera iki. Nuno gukora iki, nuko abantu baza basaba amabuye gutyo birangira bikava mu nzira. Abakongomani bakikemura ikibazo hagati yabo. Ni ikibazo gihari nuko barwanda ufone bagiha karibu wa muntu we uza wisabira zahabu. Niyo mpamvu ubona ibintu bidakemwa. Ya kadukomeze turebe kuri Kongo aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko agahenge uziko bari bashyize amasaha 72 none agahenge ngo kagongera kongerwa ibyumweru bibiri. Ubushize wari wambwiye ko amahoro agahenge ya ceasefire y'amasaha 72 yari yageze yaragerageje kwibahirizwa. Ufite cyizere cy'uko mu Ventura na Farides bazubahiriza ibi bintu bakamara igihe batarwana ibi byumweru bibiri. Yego. Ufite nari amasaha 72 nuko twakoze ikiganiro atararangira gusa ni background hari abantu hari ahantu nabonaga amakuru avuga ko nyine bashobora kuba bari kurwana rwose ku munsi wa nyuma mo hagati bararwanye ko hari amakuru nda abo tuba dufite ariko ntago abari ofisiyeri buriya iyo nta rwego runaka rwatangaje ayo makuru tuba tubizi ko biri kuko ntago bari biri abo ofisiyeri. None ufite icyizere cy'uko batazakomeza kurwana? Ofete ibi byumwe bibiri ntago byashira batarwanye kuko impamvu y'intambara ni ukwiba amabuye. Biden ashobora kuba yatanze agahenge ariko ukabona abantu barimo bari bakoruta benda kuyimara ariko ntago bari kuyiba kuko igice bakontorora banko mu rubaya abafite igice bakontorora kandi kirimo amabuye urumva ntago bari kuyiba bari gufata ahantu bafashe. None se kubiza umutungo uri mu butaka bw'igihugu kwa bari wa leta abari umuntu uzi ko ni isamba ariye warayiguze bakabona mukoruta bakwimura. So umuturage yarajya kumenyesha ko hari metro yemereye z'ubujya kuzimu umutungo uri munsi y'ibyo bintu ni uw'igihugu hari ubutaka ari metero umuturage aba yemerewe umutungo ugaragara uburyo ntiyabonamo zahabu wayitwarira se ni hejuru ni metero nkeya zo hejuru ngo umutungo wose wagaragara munsi cyane kandi najya kumenyesha ko nk'u Rwanda nta muturage ugira ubutaka abaturage bakodesha ubutaka. Mbo noneho rero kuvuga ngo ngiye nshobora kubona nkabona nubwo baduhaye agahenge kundi kubona amakamyo y'amakuruta arimo arajya Bugande nkabona byose biri kujya Bugande nkavuga ni kamuhagarike biriya bintu noneho nabihagarika tukaba turarasanye ino ntambara ni y'amabuye ntihakajya ibindi bintu mujyamo uze ngo we bazarwana bitewe na muvoma zizabaho z'amabuye uze ngo nta uvuga ngo ikisizi faya ntago wemera kwizarangira ntago nemera kwizarangira nimba ni amasaha 72 yananiranye ntago ibyumweru bibiri ari byo abantu bategereza mu gihe bari kubona umutungo w'igihugu uri muribwa. None se ari Kisekedi na Museveni nk'uko ubyita uvuga ngo nkoresheje mvugo ubivugamo ari Kisekedi na Museveni ninde ino sizi faya ifitiye akamaro cyangwa iri ne feva nande ubundi iyi ceasefire ni favor ya Kisekedi no kuvuga ngo umuntu ufite revendication ninde muri abo babiri se mu Ventura ariko Kisekedi no afite amatora ari gukoresha ari kwiyamamaza bivuze ngo ishako inife ari kwiyamamaza iyi ni favor ya Kisekedi kuko urebe ni ibintu bagiye bavuga ngo bizaba mapo harimo amatora harimo humanitarian harimo ibiki byose umva bintu ariko niba umuntu abwiye ati tugiye kuba duhagaritse imirwano umuntu aracyafite ubutaka bwa wa kontorora urumva ntabwo biri mu ni feva ye
kubera ikiba uwo muntu ahubwo batamubwira ko Amerika ifite ubasha ko kitari kubwira uwo muntu va mu butaka bw'abandi none reka turebe ari amatora no kurwanya mu Ventura ubu ngubu hakenewe ikimbere nge numbaga mba numba ngo nk'umuntu ukunda Repubulika yako nk'umuntu ikunda byatako nge ntaho ngenda ikunda nge mbaye nge ndi nyiri icyo gihugu nakabaye nirukana umuntu ufite santimetero imwe ku butaka bwanjye kununda amatora ni icyuka nta matora abaho amatora nibyo koko nta yabaho uri Roma ariko kisekedi gwagumye itwe president yo 100 irakenewe kandi akeneye ko abaturage bigaragara ko bamutoye ubu ngubu ntabwo dushaka ko kisekedi ajyaho nkuko yagiyeho systematically ubushize turashaka ko ajyaho none abaturage bamaze kumutura ubu ngubu ikintu kihutirwa nuko abaturage bakora imirongo yo gutora kisekedi M23 yo umunsi umwe wayihanagura ubonye permission ntese ba yegiye ishyamba nta nubwo ifite capacity yo kugwana leta ahubwo ababura diplomasi kuri ibyo bintu iyo ubonye permission ngo ihanagure ni umunotu rero ubu ngubu akaganje Amerika iri gutanga nimba kari kugira ngo amatora abeho monisque ibashe gushyira position abasirikare babacunga imirongo bagire bate biri ni favor ya leta reka abaturage batore bive mu nzira none uko kurwanya mu Ventura wabyo wabonye permission ntabwo byafata amasaha abiri rwose ariko amatora abeho nimpamvu ngiye mvuga ko biri ni favor ya kise nkuko bivuze reka kisekedi nta ruvandikasiyo afite z'intambara kisekedi ari muri offensive ahubwo ufite ruvandikasiyo niyo wifuza ko ibintu byihuta ngo zigereho none bari gushyiramo tamora urumva rero biri ni favor ya leta nkuko bivuze cyangwa ko ibintu by'amatora urabizi neza kuri 20 ko hazaba amatora batora perezida wa Repubulika ya Kongo kera bayitanga iharanira demokarasi ko ntabwo ngo ari kwikitwa oya buya yigezweho buya yigezeho nuko ngo ifite demokarasi yahari biravuga ko ahantu mu Ventura yafashe nta matora azahaba cyane cyane bunini nyine zino kivu zombi biravuga ko matora ashobora kutazahaba mu Ventura yayifuza ko amatora aho we yafashe aba ubundi mu Ventura nk'abantu bavuga ko bashaka kurengera abaturage bavuga ko mu byukuri bashaka abaturage babaho neza naho wafashe ubundi mu Ventura mutsifite aba propagandiste scientifique nkanje mbakora propagande nabagiye n'abantu bavuga ati abantu bose bazi yuko ngo ahantu twafashe nta matora azahaba kandi ubundi amatora nta n'ikintu yadutwara ahubwo kugira ngo twereke ko turi neza y'abaturage mureke tuzemere banatore ariko iyo ntabwo iravuga biro official biravuga ko hatazaba ko iyo ntabwo irigera ivuga ko M23 nyine igomba ishaka abantu bagiye inama ni kurikiza inama za abantu baba bari kuri Twitter bavuga ngo kisekedi ngo afite amatama manini ngo afite ibiki ntabwo bazumva ntabwo bari abantu bari kuri Twitter ntabwo tubizi neza ko M23 bazi nta nubwo tuzi ko afite icyo bapfana ubundi ushaka gusanga M23 ariko wingoma na waraye arasoma ibyo bintu akabisoma nabikuri nandi kuvuga ngo abikurikije ahubwo niba reba abantu bavuga bati mureke n'abaturage batore isi yose ibone ko mwebwe mutari ikibazo kuri rubanda ko mukeneye ko abaturage bagandukira programme za leta ntacyo bitwaye ariko hari igihe tuzajya kubona tubone yanze ko batora aho ngaho dukemanga kuri ruvandikasiyo zabo ruvandikasiyo zabo ariko rumba ni ugufata kiriya gice cya Nord-Sud-Kivu kivu bikigenga niba ashaka ko bigenga ni ngombwa ngo batore amatora ya Kinshasa ariko mu bintu byose ugomba kwirinda kugira abaturage intwaro mu bintu byose ukora iyo abaturage bagize intwaro tubona ko ufite ikibazo wowe reka abaturage bagandukira leta mu mirimo isanzwe hanyuma numara kubafata byaba officially abari gutangira kubagenga wibagenga none se wamaze kubakira n'amashuri bazigamo ako none se amashuri harasanzwe hariya ndibaza uzabahana igizeta se ubaha amadiploma ubuse ababyeyi bari kubyara M23 niri kwandika izo mpinja cyane leta iri kuzandika M23 ntabwo iragera ku ntego nireka abaturage bagandukire leta muri UN Security Council ashobora kuba harimo ibiganiro bari kuganira uburyo ki MONUSCO yava muri DRC ese MONUSCO yagenda yajyahe MONUSCO ofete kisekedi mu bintu arimo arakora bya mbere ni ukugira ngo yaba imitwe
yaba kongomani isanzwe yaba nibindi bintu biza biteza akavuga ngo ni bya mediator nabyo biva mu nzira none kongo yamaze kwibakira igisikare cyayo yamaze gukora partnership n'igisikare cy'u Burundi nemu ni cyakinyaburya ramasezerano bagiranye yuko bazaje barinda umutekano wa Kongo rero Monisco kwirobinga byoroha iyo Biden ari kubona ko ibyo bya balkanization ibintu byo kwibamubuye biri kugenda bigwa mu maso wo kugira ngo Tshisekedi mind ye shini idomine Putin idomine Biden yumva ibyo Tshisekedi avuga bimwe na bimwe harimo no kuvana Monisco mu nzira Biden rero azayivana mu nzira aho kugira ngo ahombe Tshisekedi shini modomine na Putin modomine burani nibwo buryo Monisco izagendamo Putin na Shine baramutse bananiwe kudomina Tshisekedi Monisco wajibona igihari kuko Biden ngo yabakigufite akora ibintu byose aho ngaho rero ubu turi guprofita yuko Shine na Putin hari ibintu bari kugenda bumvikana Tshisekedi ibintu bijyanye na politiki ya Kongo bigatuma hari ibintu koresho bya Amerika bimwe na bimwe biteshwa agaciro harimo na Monisco n'abagenti ba Biden ku butaka bwa Kongo bari kugenda bava mu nzira niyo mpamvu rero kubona ibintu kugenda bihindagurika ni presence ya Chine na Putin twabonye perezida wa M23 Bertrand Bisimwa ndetse n'uwitwa Colonel Enanga yo Enanga yigeze kuyobora komisiyo y'amatora muri Kongo bashinga ihuriro ry'ubufatanye bise AFC Alliance FF Congo ndetse bavuga ko bafite amashyaka 17 n'indi mitwe yitwaje intwaro bazafatanya mu kurwanya fashi ese ko babivuze bari muri Kenya ubwo umubano wabo na Nairobi cyangwa wabona na Nairobi umeze gute reka mbanze nshimire umuntu itwa Tshisekedi na leta ye kwa kumva ikintu bita demokarasi ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu burya tujye tubanze dutekereza ibintu mbere yuko dutera ibintu hejuru muri Eritrea nta muntu ushobora kwifata avuge ngo nshinzwe umutwe urwanya leta ngo abeho i Bugande nta muntu ushobora kubivuga nubwo wabivugira hanze y'igihugu ntago wagisubiramo kuvuga ngo urwanya ngushinze umutwe urwanya Museveni Tshisekedi w'abantu bari gushinga imitwe bagasubira muri Kongo bakadamarara nje ndumva iyo demokarasi nabanza nkayimushimira none rero kumbwira ngo Nairobi yabatumiye ngo araza kuvuka ibibazo hagati yabo nyine nase nayo nkubaje nda umubano wabo bantu yo wabisimwa na Nairobi ngongera umubwira umubano wa Kinshasa na Nairobi bisimwa nta mubano afitanye na Nairobi ntawe rwose kuko Kenya ntabwo ishobora gutinyuka ikosa byo gufatanya n'umutwe n'amasoko ifite Kinshasa. Nta gatotsi karibuze kuba hagati ya Kinshasa na Nairobi kubera ibyo bintu. Njyewe mu maso yanjye ndabona nta kibazo kirimo kuba Bisimwa na Enanga bajya muri Nairobi kuko icya mbere cyo Bisimwa nta mandadare afite zo kumufata na Enanga ntaza afite. Ku buryo bari abantu babujijwe kujya mu gihugu runaka. Noneho Bisimwa nta nubwo ari nawe ikibazo Bisimwa se ubundi Bisimwa si M23 rwose Bisimwa se uramutse umufunze M23 yavaho nese Bisimwa hari burende agura so perezida w'umutwe nyine Bisimwa ni symbol kuba Bisimwa yaza mu rugo rwawe ngo kisekedera kubona ngo kuri kuri accelerate kisekedi sabiye ko Bisimwa atari M23 ubundi ntabya azi Bisimwa zatwaye iki umuturage usanzwe ushobora kujya mu gihugu nawe nk'abandi kuba bamutumiye si ikibazo ntago ari we M23 urabona rero nta kibazo biri bugire rwose hagati ya Kenya na Tshisekedi nta kibazo kiri bizagera kuki iyo mitwe se ntacyo neze hari revendication bafite nakubwiye ko Kongo ni igihugu kidafite ikibazo na kimwe ariko kwa ko harimo abantu binda umuntu abashobora kugira ikibazo kinda agashinga umutwe agahimba revendication rero abo ngabo nabo ni ukubera ikibazo kinda uriya Enanga nawe ni ikibazo kinda gitumye ari gushinga imitwe agira gute nta kintu bashobora kugeraho none se EAC ubwayo irimo abaperezida 8 nta bantu bazi ubwenge ngo bafite n'abajyanama ariko ntibashobora gukorana none ngo imitwe itwaje intwaro isahura yinda gusa n'ibiki byo ngo abantu ngo ntibashobora gukora
n'abaperezida ubwabo bidashoboka. Urumva rero abantu bazaba bashinga imitwe muri Congo ni ikibazo cy'inda, nta ruvandikasiyo bafite. Niyo mpamvu nta kintu bashobora kugeraho. Ubundi kubera iki Tshisekedi aticara ngo aganire n'abantu bo muri EAC cyangwa aganire n'abantu nyine abandi bari muri EAC cyangwa aganire na Museveni, ibibazo byabo bikemuke? Ubundi urabona hazajya hahora ibintu ko muri uburyo bw'intambara, ubona ko urugero nka 2013 ntacyo byatanze ko igihe gito iragarutse. Ubona muri Congo hazahora aka kavuyo, ubundi Tshisekedi atinya iki muri ibyo biganiro? Ikibazo uragana n'umuntu iki ikihe kibazo ko nakubwiye ko ikibazo umuntu ifite abavuga kuba mutera ikibazo umuntu ifite nagwe ko ari ikibazo cy'inda. None se umuntu agusabye diyama y'igihugu wayimuha wowe uri perezida? Erega ziriya ruvandikasiyo muva muri media ziba ari icyuka, ntabwo ari ruvandikasiyo. Nakubwiye ko ikibazo aba ari amabuye, umuntu akubwiye ngo mpakuruta n'uri kivu wayimuha uri perezida? Ako nta hantu bigeze bavuga amabuye, bavuga ko ibyo baharanira. Oya, njye nakubwiye ko ntukamfate nk'umuntu wo kuri Twitter cyangwa se umuntu ufite ibintu yamize bya propaganda. Ngiye nsobanuye ikibazo uko kimeze. Ibintu biri muri media bya ruvandikasiyo biba ari icyuka. Ikibazo ni koruta ni diyama, none urajya umuntu ayiguhe gute kandi ari iy'igihugu? So rero niyo mpamvu Tshisekedi avuga ati nta biganiro bihari, kuko nta n'ikibazo kiba gihari. Reka nta kibazo kiri muri Congo rwose, nta kibazo gihari. Ngiye sinshobora gufata koruta y'igihugu ngo nyihe umuntu ngo nuko yuwe intwaro ko ikibazo cy'inda yitwaza ibintu by'icyuka. Urabona ndo ikibazo kiriyo ni ikibazo cy'inda, n'abantu bishakira kwiba amabuye. None ko tubize neza ko nta mutwe utagira bazariye, nso ndakeka ntago bibaho. Oya, nta mutwe utagira bazariye. Hari umutwe aho ugomba kugira umuntu ushyiramo ideoloji, kandi umutwe ugomba kuba ufite sapoti ikindi gihugu runaka. Kumva ntabwo, erega imbunda ni ikintu gikomeye, buriya intwaro ni ikintu gikomeye cyane kukigura. Intwaro bazigura na zindi guverinoma, nta duka tuzi ricuruza burende. Cyeka imbunda ntoya. None ubona ari ibihe bihugu bishobora kuba bifasha M23? Ni Ubugande. Uyu ni igihe M23 iryo jambo ubundi kurivuga nyine ni muri media, ariko ubundi igihe ni Ubugande. Uriya ni Museveni uri hariya, ni Ubugande. Ubivugira ko Museveni aramutse avuye ku butegetsi Ubugande, M23 ntabwo wakongera kuyibona. Ariko bo bivugira ko ari abantu ari Abanyarwanda, nako ari abantu bavuga Ikinyarwanda. Ikindi, leta ya Kinshasa hari abo ishyira mu majwi ivuga ngo nibo bayifasha. Nese Ubugande bwonyine ubona ari bwo bwonyine? Nese iyo umuntu avuga Ikinyarwanda agura burende gute? Kuvuga Ikinyarwanda bibyara burende gute? Bibyara Biden na Macron gute kuza aho ngaho? So niba uvuze ngo ni Ubugande, ni Museveni, kadubifate gutyo. Macron yapfuye iki na Tshisekedi batonganira imbere kuri speaker? Makorose si ufinansi intambara zose Biden ashoza muri Afurika, umuntu uba uzishinzwe ni perezida w'Ubufaransa uba uriho icyo gihe. Nk'uko ubona Netanyahu nawe ashinzwe Middle East. Makoro ni ubufinansi ibyo. Niba Makoro ari we ushinzwe izo ntambara, Amerika ifite inyungu ki mu gutuma iyi ntambara ngo habaho gutuma intambara idahagarara? Ihagarara Prita. Ihagarara. Amerika yaratsinzwe muri Congo. Reka Amerika yaratsinzwe, ahubwo Museveni n'utemera ko Amerika yatsinzwe, akaguma akayereka ko hari izindi opportunities zigihari. Ariko undi Biden we yaratsinzwe, niyo mpamvu ubona hari ibiganiro byo kwirukana Monisco, kuko nta kamaro gifite ku mabuye. Donc on a ko presence ya Chine na Putin kuri Tshisekedi niyo yatumye Biden agabanya karindi, akavuga ati kugira ngo ahubwo birangire Tshisekedi umutwe we nkuvuyemo burundu, reka niyizire. None Museveni we mureke aguma akora ibyo akora, nibicamo bizacemo nibidacamo ubwo biramureba. Biden yagiye kera. Uvuga ngo ibi bintu presence ya Xi Jinping na Putin niyo yatumye bigira, niyo ituma balkanization yaraguye mu maso. Ibi ntabwo bigaragaza influence Xi Jinping na Putin. Nakubwiye ko hano Putin na Xi bafatanyije, Biden ntabwo ashobora gutsinda aho hantu. No muri Ethiopia niko byagenze, ahantu hose bazabafatanya. Memu ni ya Israheli
Putin na shi bafashije Hamas bagafasha Iran ntago ya nambaye muri minsi ibiri uvuze kuri Israheli tunabonye nta actualite nawo twabonye nyinshi zihari mbo wenda tuzavuga ejo muri espace geopolitique eka tugarukire kuri no Congo sawa murakoze kuganiriza.